Mbahaye ikaze mwe mudukunda mugakurikira ibiganiro tubagezaho ku Ikamba Blooms TV, ni Sisi ugarutse mu kiganiro Life Care, tugire ubuzima bufite icyizere, ubuzima bufite icyerekezo, ubuzima bufite intego. Ndakwifuriza kugira ubuzima burabya, ubuzima butanga impumuro nziza ku bantu bagukikije. Nk'uko twabiganiriye mu kiganiro cy'ubushize, twaganiriye ku bwoko bw'amaraso, abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya A, groupe sanguin A. Twarebye byinshi mu mico, mu myifatire, ibyo bakunda, ibyo banga, ibyo barya, uburyo bakwitwara, uburyo wabana nabo, ibyo byose twarabirebye mu kiganiro cyatambutse. N'abatindiye rero ndagira ngo turebere hamwe ubundi bwoko bw'amaraso ya O. Amaraso ya O nk'uko bisanzwe umuntu wese agira imico myiza, akagira imico mibi, tugiye kurebera hamwe ibintu bibaranga. Ntago bagira ubwoba mu buzima, bamenya kuyobora, ntibakunda kurwaragurika, bagira amagufa akomeye, bakunda gukina imikino itandukanye. Ibihe by'amakuba ntibibahungabanya, bazi kurwana nabyo rwose. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya O ntibagira ubwoba cyangwa isoni zo kuvugira mu ruhame, bakunda gufasha abandi cyane, bagira ubuntu, bagira inshuti nyinshi, bagira impano zitandukanye, baba birasi. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya O bariyumva cyane, kandi nanone ni ba bantu bandarika ibintu ugasanga ahantu bari hari akajagari. Bakora ibintu vuba vuba batitaye kureba niba byakozwe neza, ntibava ku izima, kandi nanone ni ba bantu bagira ishyari. Ntibakunda ubakebura, iyo ubabwiye ikosa bakoze bararakara. Bakunda kujagarara mu rukundo, bakunda kuba indahemuka kubera bakunda kujagarara mu rukundo. Uyu munsi yakunze uyu, ejo yakunze undi, ugasanga nyine barajagarara mu rukundo. Bavamo abanyamakuru beza, bakunda kuba abapsikologe beza, bakunda kuba abakoci beza. Bavamo kandi abashyushyarugamba beza ba MC. Bakunda no kuba abavolontiya, bakaba abakorerabushake rwose nta kintu bibatwaye. Bakora ibintu byinshi icyarimwe, ntago bazi guhakana, bakunda umuntu ubaryarya, umuntu ubabwira ibyiza, niyo waba ubabeshya ubabwire ebana, ubabwire ko bakoze neza, ko bambaye neza, ko bameze neza, ibyo bintu barabikunda niyo waba ubabeshya. Turebere hamwe kandi abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB. AB ni ba bantu bazi gukurikiza amategeko, bita ku nzozi zabo cyane, bakunda gutuza, bagira ubuntu n'impuhwe nyinshi, birinda kugirana ibibazo n'abantu. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso AB bagira ibintu byinshi bibashimisha, bakunda ubuhanuzi cyangwa se ugasanga niba adakunda ubuhanuzi akunda kuraguza, bakunda bene iyo mico, bizerera muri iyo myuka, bagira ishyaka n'umurava wo kumenya ibintu bitandukanye, bakunda kwiyungura ubumenyi, bahanga udushya, ni indahemuka mu rukundo, bagira inzika, barakazwa n'ubusa. Biragoye kumenya imico yabo kuko rimwe na rimwe aba ameze nka B, ubundi ugasanga ameze nka A, cyangwa se ugasanga biravangavanze. Bakunze kuba abarimu cyangwa abayobozi b'ibigo, bakunda kunga abantu bagiranye ibibazo. Mu kazi bakunda gufasha bagenzi babo, bakunda umuntu ufite intumbero, bakunda umuntu w'inyangamugayo, bakunda umuntu ufite icyo yimariye. Iyo bababaye ntibakunda kubivuga. Turebere hamwe abantu bafite amaraso yo mu bwoko bwa B. Ni ba bantu bigirira icyizere kandi bumva ko ejo hazaza ari heza. Kubasaba serivisi biroroha cyane, baba inshuti n'umuntu bahuye wese, ntago batinda kumenyera, bamenyera vuba. Bakunda ibirori n'imikino, ntibakunda kuba bonyine, bagendana n'ibigezweho, bakunda kurya, bakunda kwibagirwa, bafata icyemezo uyu munsi ejo bakagihindura. Biragoye ko bafata icyemezo, biragoye ko bubahiriza inshingano bahawe, barikunda. Bakora ibintu uko babyumva batitaye uko abandi babibona. Bahora bahindagurika, kumenya uko bateye biragoye. Bakunda kwica amategeko. Ntibazi gukurikirana inzozi zabo. Ntibakomeza iby'urukundo, wapi, kuko mushobora gukundana mukaba mwanangana ukabonana n'ikintu bimutwaye. Bagira ibitotsi byinshi, bakunda kuryama. Iyo bagize ikintu kibababaza cyane by'indani, bibamaramo igihe kugira ngo babashe kwikura muri ubwo buribwe. Bakunda kuba ba rwiyemezamirimo. Bashoboye n'imirimo yo kwamamaza, buriya bakwamamaza rwose umuntu agahita agutora, cyangwa se bakaba bakamamaza igicuruzwa cyawe umuntu akakigura nta gahunda. Biberaho bonyine. Ntibashishikazwa no gufasha abandi, niba abantu usaba serivisi, gutanga serivisi birabagora, n'iyo bakoze akazi kabo bakakarangiza ntabwo yakwihutira kugufasha wenda nk'uko twabonye AB akunda gufasha bagenzi be. Bo ntabwo biba bimugoye, ahubwo yakora ibye yabirangiza akigira mu bindi. Kumugaya nta kintu biba bimutwaye, wamugaya wamushima nta kintu biba bimutwaye rwose. Bakunda umuntu ubereka ko bari kumwe, ni ukuvuga ngo niba ufite umuntu uba mu bwoko bwa B, ufite ubwoko bw'amaraso B, akunda umuntu umuhamagara cyangwa umwandikira, ibyo bintu bibakora ku mutima cyane, aba abona ko umwitayeho. Bakunda umuntu ubishimira bya nyabyo. Urumva batandukanye na ba bandi twabonye bakunda umuntu ubabeshyabeshya. We noneho aba ashaka niba umwishimiye umwishimire bya nyabyo, niba umukunze umukunde bya nyabyo, apana ibintu byo kumubeshyabeshya. Ntabwo nyine bakunda umuntu ubaryarya. Ntibakunda umuntu ugira amahame, kubera ko twabonye ko baba bahindagurika, badakunda ibintu bibagorera ubuzima, ibintu bibavuna, rwose ntabwo bakunda umuntu ugira amahame. Abantu bagira amahame biragoye ko babana n'umuntu ufite ubwoko bwa B. Baba bishakira ubuzima butabagoye, ahantu bakora ibintu uko babyumva, cyane ko bakunda no gutanga serivisi biboroheye, bakunda kurema ubucuti bitabagoye, nibo abantu bamenyera vuba, ukaba wagira ngo mugahura, ukaba wagira ngo mwari musanganywe rwose, mukaba mwaganira, ukagira ngo mumaranye igihe kinini muziranye. Rero niba uri mu bwoko ufite amaraso ya O cyangwa B cyangwa AB cyangwa A, kuko yose twayavuzeho, uze gukurikirana ikiganiro cyose, urebe imico yawe, ukirebe utagisimbagurika, umenye ukuntu wabana n'abantu bitewe n'ubwoko bwabo bw'amaraso. Kandi ni na byiza kumenya ubwoko bwawe, kuko hari igihe ushobora kugira ikintu cyatuma bagutera amaraso byihuse bitunguranye. Ni byiza rero kumenya ubwoko bwawe bw'amaraso, ukaba wamenya imico yawe, ukaba wamenya uko witwara mu bandi. Mwakoze rero kubana nanjye, mwibuke mukore subscribe, mukore share, mukore like, kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugera ku bantu benshi. Ndabakunda cyane, nakagaruka, bye bye.